No bisigaye Ngo bati ngo niya runaka reka turayife. Uriya afite umupira mwiza. Ngo uyu nguyu afite ibimeze ngo gutya. Nanjye shana uriya yavuze ko reka nanjye mbere kuwayo. Noneho hari excuse nabonye abagore bari gukora, ngo gushyira video hanze nta kibazo, ngo ikibazo ngo ni uko mutaraciye imyeyo. Ibaze. Hari abavuga ati ngo sha, ngo umva ngo nta kintu giteye isoni kirimo hariya. Ngo ni iki giteye isoni se, chérie? Iturize. Nkumva ngo ahubwo ngo umeze neza. Ese ko tutarabona umupuri wa Isimbi hanze, si umukire? Ko tutarabona uwa Miss Jolly, si afite amafaranga? Bariya abakobwa bose barenze ko tutajya tumva ngo byagenze gutyo, si bafite amafaranga? Wowe se utekereza iki, ko mbona ahubwo byose ibyo mbona hanze mwese muba muri abantu bari aho ngaho? Kandi bo rwose. Banateye neza. Bo banateye neza, banasa neza kabisa. Banatuye ahantu heza, byaba binagaragara neza. Rwose anabikoze nta kintu wamva, yajya mu nzu ye akaryama agasinzira. Mbona mwebwe rero mubishira hanze n'ubundi byose amafaranga baha nta kintu abafasha rero ubwo.